We sinakwiyumanganya, yewe Mana we, navuze imirimo yawe, jye sinanyurwa. Imana nzayikorera. Imana inkuye mu biyobyabwenge nubwo navunitse, ayo we sinakwiyumanganya, yewe Mana we, navuze imirimo yawe, jye sinanyurwa. Imirimo yawe nayivuze sinanyurwa, nibyo yankuye ahantu hakomeye. So we ninde uri muririmba? Ah, we. Nta Mama, muntu ni wumvise njyewe. uririmba. Aya ni njyewe mba nafashijwe. Niwe uri kuririmba, mwana we? Ni njyewe mba nafashijwe. Bimwe wambwiraga nibyo? Nibyo, Imana yabigenje neza. Wavuyemo? Cyane, navuye. Burundu? Wa shitani navuye. Ntabwo uzasubirayo? Wapi kabisa. Ya Mana we. Ndirimbira nanjye mbyine. Ayiwe sinakwiyumanganya. Eh. Yewe Mana we, navuze imirimo yawe, jye sinanyurwa. Amen, Imana yacu. Amina. Kabisa, amena kabisa. Eh, mwana wanjye, mwana wanjye.